line up ye 11 ashobora kuza kwifashisha kuri uyu mukino kuko nahise mbona abantu hano bavuga bati mudukize Togwi turashaka Mamadou Sy bere nabavuge none ngiye ndavuga aba pyramide voilà kugira ngo iminota tu noneho Rugaju warazashyiramo akantu kakunya avuga ati aho abona dukoze probable bidakunda cyangwa abona binakunda avuga ati genda abona aho ngaho biza guhita bibyara igisubizo twagiye 11 rwose nivaniye ahantu bambwira ko bagomba kubanzamo ese shorongi nabaki 11 nabaki 11 abakomando abasirikare twagiye n'abasirikare kandi ibihugu byinshi harimo za Mali harimo Cote d'Ivoire harimo Ghana harimo Mali harimo Senegal harimo Uganda harimo n'u Rwanda twagiye rero mwizamu ni Pierre nk'ibisanzwe Mali rwose agomba kubanzamo nta wundi muntu bahanganiye umwanya yego kuri kabiri rero naho hateje ikibazo aravuga bati Murenga Gilbert ni umukinnyi mwiza ariko udafite experience ariko umutoza yafashe umwanzuro nta gihindutse wo kubanzamo Ombolenga avuga ati Ombolenga n'umukinnyi mukuru ngiye gukina n'ikipe nkuru kuri kabiri Ombolenga rwose nta gihindutse yego kane gatanu nta gihinduka aravuga ngo Suwane yakaba yakina rwose mutobariye umutoza ntabwo abyumva nige na Clement na Nshimimana Yunusu nta gihinduka nko amaze iminsi abikora kuri gatatu ni kapiteni Claude mu kibuga hagati rero harimo abakinnyi benshi bakabanjemo ariko umutoza yafashe umwanzuro wo kubanzamo Dawuda Yusuf makuru rwose mfite kugeza ubu Dawuda banjemo kugeza ubu kuri gatandatu imbere ye Sakiganda bench yamushyize bench akobya byahinduka panga ni probable rwose imbere ye nduboneka nubwo atabonetse kuri match ya Gicumbi ariko byasaga no hari kumuruhura ntabwo agomba kubura mu kibuga ku 8 yego ku 10 ni Dawo Emer Dawo impande uruhande rumwe ni Hakim Kiwanuka urundi ruhande ni Mamadou Sy Gilbert hands cyane Mamadou Sy ugomba kubanzamo ku ruhande rw'ibumoso Kiwanuka gakina iburyo kwataka ni Togwi niyo mwataka usigaye niyo probable yanjye mpawe n'umuntu ariko ni probable ahinduka umukoreje yaciye impaka Rugaju iyi probable umunota umwe wahica cambuye kugira ngo njye kwa Axel na dukubite probable noneho tuze kuzihuza ugiye kuvuga cyangwa zivuga bivugire bivugire rimwe nta kibazo 11 mwayumvise ya APR mwizamu Pierre kuri kabiri hakajya Ombolenga kuri gatatu Captain Claude mu mutima defense hagakina Clement maze iminsi akinana na Yunus Mender Dogin akaba Dao gatandatu ikajyaho Dawuda imbere ye bakashyira Ruboneka ubundi bakigira imbere impande zabo zigakina iburyo hagakina Kiwanuka urundi ruhande rugakinaho Sy ubundi point yabo ubwo nasimbutse ariko Dao ku 10 none akajya mu mugongo wa Togwi bakaba ariwe batakije yego izamu rya pyramide nk'ibisanzwe twa Ahmed El Shenawi imyaka 34 ririmo kuri kabiri yitwa Mohamed Shibi twahoze tumuvuga n'umunyamaroc ari mu bafite ibitego byinshi bibiri we na Erikart bafite bibiri ari kuri kabiri afite 32 kuri gatatu yitwa Mohamed Hamdi afite imyaka 30 mu mutima wa defense harimo Ahmed Sami ari kumwe n'undi mugabo witwa Osama Galal kuri gatandatu yitwa Ibrahim Blati Touré n'umunyaburkina Faso afite 31 ku ruhande rumwe kuri karindwi yitwa Mahmoud Zalaka Nkuba ku 8 yitwa Mohanad Lashin 29 ni ufite bwa bwanwa Rugaju avugaga bwinshi 9 ni mwenyewe bwabwo yabuturumbuka ariko Rugaju arakabya babureshya nirati 9 Fiston Kalala Mayele nshaka kwiruka kugira ngo we n'ikintu cy'igisimba Fiston Kalala Mayele Mr Hattrick ngo yakubwiye ngo ukimuri ku mahoro n'umwana ise niwe Kalala muri ku mahoro yakubwiye ngo iki muri ku mahoro muri kuganira yakubwiye ngo iki hehe cyangwa mu Misiri aho muri mu Misiri ni mu Misiri hari turi mu Misiri nibwo yavuze oya ubundi ikintu cyambere hari ibintu bitatu biri we nubona Fiston 30 juin ikintu cyambere Fiston akora ufanye nini ikintu cyambere kiri bube ugomba kubona abahungu b'abakongomani hari kuri vestiaire batari munsi ya 5 abapampi baraza kuvigoma
baba bamubonye ni amahirwe ko ntiwamusanga mu Misiri agendana akantu kagashakoshi gato nka turiya tw'abadamu kagasakame aba afite ibaga yeka mu mugongo irimo akantu kagasakame k'abameri kaba karimo ubudolari ijana akoramo nka bitatu afata atarebye akapfumbatiza umwe bakajya hirya kuri tuwarete kugabana niyo principe ya mbere yaje mu Rwanda niba hakaba abahungu bambutse bavuye igoma baje kuri mpinduka igikere muri aka kanya icyo ni icyambere icya kabiri Fisto parking ahantu baraye n'itegeko ibiryo bya Fisto iyo ari hano ni ubugari baranabizi no mu Misiri bagomba kuba bafite umutetsi ugomba kubayita kuri Fisto uzi gusonga ubugari ibiryo bye ni ubugari na samaki na nyama n'inyama ni itegeko noneho Fisto ikindi kintu mbere ya match mbere yari umukatolike yageraga rozari bino ubu yabaye umusilamu kuvuga ishapure ubwo ngubwo aragenda ajya gusari n'abandi yego Fisto Karara Mayere ikintu rero yabwiye APR ubushize aravuze ati kosa mukora ni rimwe ati ngiye nkurikije ikipe twatsinze 6 aturebye dukinnye mu dutsinze 3 kimwe ati ziratandukanye atariko ikintunguye ati nubwo yazanye abakinnyi beza kurusha ya mbere atariko irahindagurika cyane ati nanone ubona ko ni ikipe ifite amasura mashya menshi yavuze ijambo rimwe ry'igiswahili ati waambie waboreshe lakini wasibomoe ati mugumana abakinnyi beza mufite donc kuboresha ikintu mu giswahili ni nko ameliore kibe cyiza kurushaho ariko backbone yawe uruti rw'umugongo key players bawe keep them uzi impamvu yabivugaga iyi kipe ya Pyramide ifite abakinnyi 6 bayigezemo 2017 bavuye mu ikipe ya Zamalek abo bakinnyi bari muri Zamalek batsinzwe kuri final ya Champions League na Mamelodi 2016 batsinzwe bari muri Zamalek 2017 ikipe yarabaguze ubu ngubu bari hehe bari mu ikipe ya Pyramide bamazemo imyaka ingabwa Axel umurahageze na 17 8 uri kumva icyo bivuze ikipe iguma ari yayindi bongeramo bake hanyuma ku 10 ni Ahmed Atef peti imyaka 22 kuri 11 rero kuri 11 hari abantu babiri bashaka kuza kubanzamo harimo uwa mbere yitwa Everton Paixão da Silva w'umunya Brazil uguzwe miliyari 3 Everton Paixão da Silva cyangwa se mu minsi ishize yaramwicaje atabanjemo ashobora kubanzamo Karim Hafez urebye iyi kipe ubundi ipanga inkumbuzaga ngo kanje ka Gilbert aho kibereye ku ishuri ngasuhuza apanga Pyramide nkuri gupanga APR cyangwa rero rigoga twamamaza tujya mu nzozi reka dere mu nzozi dushyirageshwa kanyu mu nzozi harimo showa deal iri deal yadanje kubera ko ibiceri 500 gusa rugaju ibyo uvuga byose bimenye byaguhesha miliyoni 6 mu gihe cy'amezi 12 buri kwezi uhembwa 500 kubera gusa ibiceri 500 washyizeho kandi akanyenyeri rero 240 akanyenyeri 2 urwego ukine showa deal mu nzozi roto kubera ko biri gukunda hari abantu benshi bamaze kuyitsindira cyo ugomba kumenya nuko iyi showa deal iba buri byumweru 2 bivuze ngo iba inshuro 2 mu kwezi abanyamahirwe 2 bagatsinda hanyuma umunyamahirwe wundi usigaye utabashije gutsindira iyi showa deal ahabwa 500 by'amafaranga y'u Rwanda inshuro imwe ubundi agahita yigendera akajya gukina showa deal yindi kandi akanyenyeri 240 urwego hitamo kabiri handitse showa deal utsinde maze utandukane n'ubukene hamwe n'inzozi loto mfite message ngufi ku bafana rigoga bana banameze nabyana ariko ngo iba yari yo line up ngo ntago banyurwa oya twazabiganira hezo twibonye niyo mpamvu tutayinjemo ariko abafana hari ikintu ngiye kubasaba match nk'izi stade ndabizi mushobora kuyuzuza cyangwa hakabaramo bake ariko hari ikintu kimwe mudakora songa mbere ba Thompson n'abandi na ba Jangwani muri mu by'abafana hari ikintu musabwa gukora izi kipe niba hari ikintu za Pyramide zidakunda kuko itagira abafana benshi ni kipe ifite umurindi w'abafana nubwo yamenyere gukina ku stade manini harimo abafana benshi bazarahiri barekura n'imiriro ariko ibi bintu byanyu byo kuvuza ngo mu minota 10 mugahita musinzira mushobora kuza kubona ibintu bibi cyane